Abanyeshuri, nyamara mbabwira ibintu mukanga kubyumva. Iyi video uri kubona aha ngaha ku ruhande rwawe niyo umunyeshuri rero uri kubeshya undi buryo ki azamukunda kugeza amavubi atwaye icy'isi, rwa rukundo rwa high school, ukabona nyine ibintu biraryoshye ngaho ari kumubwira ati: "Rwose ndagukunda, sinzigera nguhemukira na rimwe, ndagukunda mwana wa mama." Nyine amubwira utuntu twinshi. Nawe ndabizi, niba ukiga segonderi, ari agahungu kari kubikubwira, hari agakobwa kabikubwira gutya na gutya. Ariko ndagira ngo umpere video umuntu uzi wakundanye high school, mumbarize kino kibazo ati: "Ese wa mukobwa mwakundanye high school muracyakundana?" Igisubizo ari buguhuze ukimbwire ngo yambwiye gutya. Mwabana mwe, ibyo bintu muri kwishoramo, uwo muhungu mutetana ni umukene, ni umukene, umutindi nyakujya. Wamuretse akiga uwo mwana, wamuretse akiga, wambobowe, wamuretse akiga ko nta mafaranga ufite. Ni kabiri gusa uri kwirirwa ushora, ukirirwa umujombagura ibintu utamenye. Abakobwa mbarabuye akantu k'ubwenge, izo nkundo zo ku ishuri nta kintu zimaze. Ariko ibi gihe nahereye mvuga nanirwa no kugura akamodoka nk'aka kimodoka, ariko nzakigura bava kimodoka nzakigura. Ubu koko igihe nahereye mvuga nanirwe kugura imodoka nk'iyi koko, uwo magambo mvuga amariye iki? Mbibutsa ko muri Tiger Style ahantu honyine wabona icyango wifuza cyane.